Raho neza mugabo tugiye guhura. Muraho na mahoro. Nitwa Nsanzuhoro Inosa. Nkaba ndi umwe mu bantu bashinzwe gukurikirana ibyabereye hano i Musanze muri. Muri make bambwiye ko muri abavuzi gakondo bakorera mu rwego rw'igihugu ndetse bahagarariye abandi. Muri make ndagira ngo nsobanurire uko mwaba mwaje muteranye n'uko mwaba mwaratoranyijwe mu bandi kugira ngo muboneke hano. Murakoze cyane. Nitwa Muremyi Innocent, nkaba ndi umuvuzi gakondo uhagarariye abandi mu karere ka Rulindo. Aha mu karere ka Musanze twaje mu guhagararira abandi dutumiwe na Rema ku masezerano ya Nagoya Protocol. Ayo masezerano akaba abereyeho gufasha ibungabunga ry'ibinyabuzima n'ubumenyi gakondo bikomokaho. Muri rusange rero ndagira ngo umbwire muri make nk'umuntu uhagarariye abandi birashimishe. Ese ubundi nibwo aya mahugurwa mukiyatangira yaba yerekeranye? Numvishe muri make bamwe mubona sanze by'abashimishe bavuga ko ngo bagiye kugira imbaraga, ngo harimo Nagoya. Numvishe bavuga kuri Nagoya, bavuga ku birebana na Rema. Muri make wumvishe mu mahugurwa murimo n'igihe mwatangiriye bivuga iki? Ubusanzwe iyo masezerano turimo dukurikirana na masezerano ya Nagoya Protocol, ariko binyujijwe muri Rema. Rema rero niyo yateguye aya mahugurwa kugira ngo tumenye uburyo bwo kubungabunga ibidukikije n'ubumenyi gakondo biturukaho, cyane cyane twibanda cyangwa hibandwa ku biti bivura cyangwa inyamaswa zivura. Ariko muri make ngo harimo n'ikibazo cy'uko Leta y'u Rwanda ifitanye amasezerano na Nagoya, ikaba igamije kureba uburyo kingo imiti idacika. Murabona ku rubyiruko muteganya rwahita rubazungura aka kanya, cyangwa muzabanza mu rwigishe rubonereho kuzaza mu mwanya rugera ikirenge ku cyanya? Urakoze cyane. Ntabwo urubyiruko, nta mwana ukura yuzuye ingobyi. Ubuvuzi gakondo kandi urabizi ko ari uruhererekane rw'ubuvuzi rw'ababyeyi, abana bavana ubumenyi ku babyeyi. Ntabwo rero umwana yavuga ngo ahita amenya ubushobozi se afite cyangwa se ubumenyi se afite ngo ku buryo uwo munsi yahita afata inshingano z'umubyeyi we. Ariko nta ubusanzwe icyo kibazo nk'uko ukimbajije, icyo bita ubundi ubuvuzi gakondo, impamvu Nagoya itekereza cyane ku bavuzi gakondo n'ubumenyi gakondo, nuko bisanzwe bizwi ku isi hose ko ishingiro ry'ubuvuzi akenshi ni ibinyabuzima bivura cyangwa bivamo imiti, cyane nk'ibimera, inyamaswa n'ibindi bintu bitanga imiti. Urabona muri make se Inosa Habumuremyi, nk'umuntu uhagarariye abandi kandi mu mabwiriza muko twakomeje gukurikirana ngo bashobora kuba bagamije kuzasigasira ndetse no kuzateganyiriza abazaza batabibagiwe, ufite icyizere gikomeye ko ubu ibungabungwa ryawe ry'ibimera n'imiti gakondo wasigiwe n'ababyeyi izabikika neza ndetse ukazabibonamo n'inyungu nk'uko babikwizeza? Urakoze cyane. Nkurikije uko amasezerano nabwo yateguye, uko Leta y'u Rwanda bitegura Rema n'ibindi bigo byose, biragaragara ko abavuzi gakondo bitaweho kandi ko bari kwitabwaho, n'imiti gakondo kimwe n'ubumenyi gakondo mu gihugu cy'u Rwanda bifite icyerekezo, ku buryo bigaragara ko umuntu ukora umwuga w'ubuvuzi gakondo mu gihe gitaha hagendeye ku masezerano ya Nagoya, ubuvuzi gakondo buzaba bufite intego kandi buzaba bufite icyerekezo. Rero nkaba nashimira Rema ku bufatanye na Leta na Nagoya, bafashe iya mbere mu kuduhugura no kutwereka uburyo ki ibungabunga cyangwa ibungabungwa ry'ubumenyi gakondo n'imiti gakondo
cyangwa se n'inyamaswa zikoreshwa mu miti gakondo uburyo ki zasigasirwa n'ubumenyi bwasigasirwa kugera kuri nivo uzagera icyo bumarira ababufite ahangaha hari ikintu cyiza twungukiye muri ibiganiro cyangwa se mu mahugurwa yateguwe na Rema kufatanya na Nagoya Protocol cyangwa se ku cyerekezo cya Nagoya Protocol icyo nshima cyane ni uko bifasha ubumenyi muvuzi gakondo kwigirira icyizere no kumva ko ibintu bye bishobora kuzamutunga bigatunga n'igihugu muri rusange akabazo gato k'amatsiko kugira ngo harya numvishe ko hari ikibazo cyaba cyarabayeho mushobora kuba muhurira ku rugaga aga Rwanda Network ubundi aga niyo yaba yaratumye mubasha kumenyekana cyangwa se ni Leta y'u Rwanda yonyine muri rusange byaje bite kugira ngo mutoranywe ku rubuga rwanyu muboneke nk'abahagarariye abandi voilà ubundi aga Rwanda Network ntiyari kubaho hatabayeho ibyemezo cyangwa se ubushake bwa guverinoma y'u Rwanda aha nashimira perezida w'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame ko yadufashije agatuma tugihagaragara kandi ku bushake bwe ukabona ko turimo tugenda dutera imbere kandi ko bizageraho dutera imbere tukagira igihugu akamaro n'isi yose akamaro ubuvuzi gakondo rero kuba ntabwo twatumiwe ntacyo tugiye kumara abaturage nuko ari twe duhagarariye abaturage mu turere twose ku rwego rw'igihugu n'ubuyobozi bwa aga Rwanda Network ku rwego rw'igihugu tukaba twarahuriye hano mu kugira ngo duhuze imbaraga mu kumenya agaciro n'uburenganzira bw'imiti ivura n'uburyo ki kubihererekanya hagati yacu no hagati y'abaterankunga byazakorwa mu buryo buri asire mu buryo buhesha agaciro ubitanga n'ubyakira n'inzira binyuramo kubw'ibyo rero hari ubundi butumwa watanga se ku bakumva ndetse n'abandi baduteze amatwi kugira ngo tubashe kugira uburyo ki tuzagutangariza amakuru ku bandi bakeneye ubufasha n'ubumenyi ku gikorwa cyanyu cy'ubuvuzi gakondo arakoze cyane ubutumwa natanga ni uko ubuvuzi gakondo bukwiye kugirwa icyizere bukagirwa icyizere n'ababugana n'ababuyoboka n'ababuzimo imiti gakondo kubera ko ikigaragara isi irabereka ko ubuvuzi gakondo bukwiye gutezwa imbere igihugu cy'u Rwanda kirabereka ko ubuvuzi gakondo bukora kandi bufite intego kandi ko bushyigikiwe bwagera aho bugeza isi yose igihugu cyacu n'abaturage by'umwihariko ndagushimiye cyane yanisanzuhorindosa mwaganiraga murakoze